Banyarwanda kazi nongeye kubasuhuza mbifuriza amahirwe no gutsinda igitugu akarengane ubwicanyi amacakubiri n'inzigo inzika n'inzigo ibinyimuzirikana ko ibingibi mutabitsinda mukora politiki y'u Rwanda uko yahoze ikorwa kuva kera kose. Nimuzirikane ko turi mu gihe cyo gushaka ibisubizo. Dushake ibisubizo bidasanzwe kuko n'ikibazo cy'u Rwanda ibibazo u Rwanda rufite n'igitugu rufite nabyo bidasanzwe. Dushake igisubizo kidasanzwe kuko igitugu n'ibibazo u Rwanda rwagize kandi rufite none bidasanzwe. Muri iki kiganiro ndimo kubagezaho nise tureke gushakira umutobe w'umuhama mu kunyunyuza ibikatsi, kigamije kugira ngo kibashe kubasobanurira uko kibashe gufasha Abanyarwanda kumenya cyangwa se gushaka ukuntu bakora politike ishobora gufasha u Rwanda aho gukomeza gusubira mu makosa yakozwe kera cyangwa se kubyina muzunga nk'uko benshi bakomeje kubigaragaza. Tuzi ukuntu leta z'ibitugu zikora, ntabwo zijya zitora abahanga muri sosiyete kugira ngo zibashyire imbere mu guhagararira inyungu zazo. Ikibitera hanini nuko iyo abantu ari abahanga bakaba ari inyangamugayo bakaba bashyira mu gaciro badashobora gukoreshwa mu mabi yaba ari ay'ubwicanyi ay'ubusahuzi ayo guhishira ubugizi bwa nabi ni ukuvuga kugirana amabanga n'ikibi ntabwo bashobora kubikora. Niyo mpamvu izi leta iyo zigiye gutora kuzamura mu nzego ari inzego za gisirikare abahagararira abasirikare bakuru abahagararira inzego za z'ibyo bitugu mu baturage abahagararira ibyo bitugu mu mahanga no kuvuga abambasaderi bose bagomba kuba ari abantu b'inkunda mugayo ari abantu batitekerereza ari abantu bikunda ubwabo ari abantu batagira batajijutse birenze kubona ibyo bazunguka. Nkaba rero nafashe uno mwanya mu kubaganiriza kugira ngo turebe ukuntu politiki yacu ikorwa tunashaka ukuntu ikwiye gukorwa. Nkaba nshaka kugira ngo ntangirire mu kuganira namwe twibaza kuri ibi bibazo bikurikira. Mwe musumbisha inyungu zanyu izamoko cyangwa amashyaka yanyu mukazisumbisha iz'Abanyarwanda ibibatandukanye na Paul Kagame ubambura ubica cyangwa akabicisha ku nyungu ze bwite nibihe? Mufata akanya mubyibazeho. Mwe mufite ibyo mupfa ubwanyu mukabishyira imbere y'inyungu rusange z'Abanyarwanda n'u Rwanda muhagarariye nde? Ese kuki mwumva ari mu mwasimbura Kagame? Gucurikanya uko jenoside yakozwe n'abayikoze mu gihe abayikoze n'abayikorewe
bakiriho kandi babizi bifashande bidufasha iki cyangwa bibangamira bite urugamba turimo mwaba mubizi cyangwa mubisobanukiwe mwe mukora politiki yo gushimisha abakekwa ibyaha bya genocide n'ibindi byaha by'ubwicanyi cyane cyane byakozwe mu ntambara biradufasha iki cyangwa bituma mwishishwa ntibituma mwishishwa na rubanda ya gushinga amaradiyo n'amateleviziyo byinshi uretse kuturindagiza no gukoresha bidutwara umwanya n'amafaranga menshi cyane mu kubikurikira n'iki kindi bitumarira mu rugamba turimo gutara cyangwa gukorera politiki gukora politiki ishingiye ku makuru y'ubutasi uretse kuduha abadukuri uretse kubaha babo bakurikira ku mbuga nkoranyambaga bifasha iki mu rugamba turimo ese twaba tuzi itandukaniro ryo kumenya amakuru no kumenya igikwiye gukorwa dukore politiki ishimisha abantu ni dukore politiki ishimisha abahutu n'impunzi ari uko dukora politiki ishimisha abahutu n'impunzi ari uko tugambaniye abatutsi n'abatuye mu Rwanda iyo ngo ni politiki nsubire muri iki kibazo dukore politiki ishimisha abahutu n'impunzi ari uko tugambaniye abatutsi n'abatuye mu Rwanda ngo iyo ni politiki ese tuzi ko ugira icyo acuruza ari cyo yamamaza atamamaza umubiri we kuko ibyo bikorwa n'indaya muri make ibyo ni ibibazo nshaka kugira ngo twibaze ese tuzi itandukaniro ry'amashuri ubwenge n'ubumenyi cyangwa turabyitiranya ibi ni ibintu nifuza kugira ngo mbaze abanyarwanda cyane cyane abakora politiki mugerageze kuba tugerageze gufatanya kubishakira ibisubizo nkaba muri iyi nzira yo kugira ngo mfashe mu gushaka ibisubizo kuko numva hari icyo hari umwenda mfitiye u Rwanda kuba ubwabyo naravutse ndi umunyarwanda nkavuka mu mpunzi zahunze u Rwanda zirenganye zigataha muri 1994 nazo zikarenganya zigasanga n'abandi abo zasize inyuma barishwe nasanze hari ikintu ngomba gukora kugira ngo ibintu bigire iherezo nicyo cyatumye mpaguruka nicyo cyatumye siga byose nicyo kituma mbaho uko mbayeho kandi nkabyihanganira nuko numva ko ibi bibazo nasanze nkasigirwa nabo nkomokaho nange nakwiye kubisigira abankomokaho kuko naba mbaraze umuruho nkaba nifuza kugira ngo nawe munyarwanda ubyumve uko mbyumva dufatanye dukize abanyarwanda nidukize abanyarwanda bose binyuze mu gukora ibikwiye binyuze mu kuvugisha ukuri binyuze mu kwicurizanya no kwiyunga bizafasha ubwoko bwawe bifasha ubwoko bwanjye bifashe rubanda bifashe umuturage w'u Rwanda ni muri urwo rwego nifuza kugira ngo tuganire ukuntu dushobora kuba twava mu kurindagira tukabasha gukora ibintu bizima ibyo bintu bizima ariko tukabikora turi n'amaso nitukore nitwokomeze kuba impumyi mu bikorwa
kuko nibyo byakomeje kuranga politiki y'u Rwanda. Niyo mpamvu uyu munsi tugihanganye n'ibibazo, tukirwana n'abadushoye mu ntambara zitari ngombwa. So ndagira ngo mbasabe ko mugira uruhare mu kubohora u Rwanda, dushoboresha ko habaho dialogo ibanisha abanyarwanda, iyunga ingufu za opposition kandi igasubiza n'ibibazo u Rwanda n'abanyarwanda bifite, atari ugusubiza inyungu z'ishyaka cyangwa se kuzamura abantu bumva ko ari bo bakwiye kuyizamukiramo cyangwa amashyaka yumva ko akwiye kwiyubakiramo. Nkaba rero nsaba, nifuje gusaba abanyarwanda n'abanyarwandakazi inkunga yabo muri uru rugamba kugira ngo tubashe gukiza u Rwanda. Niba ubarizwa mu byiciro bivugwa munsi, ngusabye ubufatanye mu gukiza u Rwanda. Niba uri rubanda rugufi, ngusabye kumva ko kumbona ko nanjye ndi rubanda nkawe. Ndagusaba ko ubwuzi rubanda bikubabaje, nanjye nkaba mbizi bikubabaje ari nabyo bimbabaje, ko twafatanya tugakiza rubanda rundi dukiza u Rwanda. Niba uri umucuruzi cyangwa umushoramari na cyangwa uwikorera ukabuteganya kuzashora imari yawe mu Rwanda rutakurenganya, aho utanyagirwa mu misoro, aho utananizwa gucuruza kubera ko nta baguzi kuko abaturage bakeneshejwe badashobora guhaha ibyo ucuruza kubera ko amasoko yihariwe n'abafite ubutegetsi, kubera ko wimwe ibyangombwa cyangwa se wabuze umutekano w'ubucuruzi bwawe. Ndagusaba ko wamfasha tugafatanya kubaka kubohora no kubaka uru Rwanda. Niba wishyuza ubutabera cyangwa se ukabukurikiranwe n'ubutabera, ni ukuvuga wishyuza ubutabera warabuze ahantu rega kubera ko uregera ari uregaho ari we urega, ukaba ukurikiranweho ibyaha ushinjwa mu buriganya cyangwa se udafite ukuntu wakwiregura kuko u Rwanda rutabamo butabera bwigenga. Aka niko kanya, aya niyo mahirwe kugira ngo dufatanye nawe duharanire u Rwanda, dushyireho ubutabera buzaguhesha icyo wifuza. Ni ukuvuga ufite icyo aburana, yakabaye yarega, yarenganyijwe na leta, yarenganyijwe n'abantu bakomeye cyangwa se arakurikiranwa na leta ku bintu by'akarengane kandi agasanga atabona ubutabera bwa nyabwo, iki nicyo gihe kugira ngo nge nawe dufatanye dushaka u Rwanda rubamo ubutabera bugera kuri bose, butarenganya ahubwo burenganura. Niba uri impirimbanyi ya politiki cyangwa se uburenganzira bw'ikiremwa muntu, ntabwo uzakorera uburenganzira bw'ikiremwa muntu mu gihugu kirimo igitugu. Ntabwo uzazana demokarasi mu gihugu aho cyahisemo ubutegetsi bw'igitugu cyangwa se cyafashwe n'abantu b'igitugu. Mfasha
dufatanye muri uru rugamba dutangiza u Rwanda rwa demokarasi u Rwanda rwubaha uburenganzira bw'ikirema muntu kugira ngo ibikorwa byawe bibone aho bikorerwa. Niba uri umuyobozi w'amadini cyangwa itorero imiryango n'amashyirahamwe ndagukeneye kugira ngo dufatanye kuko aho kugira ngo mumirwe n'ibyitugu mukorere igitugu mukeneye igihugu mwisanzuramo mugakorera Imana yabatoranyirije umurimo wayo. Aho kugira ngo muvuge ibishimisha igitugu mukeneye kuvuga ukuri kubatura. Uko kuri ntimwakuvuga aho mutegekwa ibyo mugomba kuvuga. Nimumfashe ture mu Rwanda dufatanyije. Namwe miryango nimumushobora kugera ku baturage nimwitwe ko mwifuza kubigarurira ari uko hashyizweho inzira nziza y'ukuntu ubutegetsi buboneka muri icyo gihugu. Dufatanye rero dushyireho inzira y'uko demokarasi yaza mu Rwanda. Noneho nimujya gukora imirimo yanyu mutikekwa ko murimo kubaka abayoboke mushaka gukoresha mu nyungu za politiki. Umunyarwanda wifuza u Rwanda gukira ibibazo rufite ntabwo rwakira kuri Kagame, ntirwakira kuwa musimbura usa nkawe. Mureke dufatanye tuba kuri u Rwanda twishatsemo ibisubizo. Undi wese utavuzwe wumva yafasha nawe uratumiwe. Ngwino koko uri igisubizo. Ngwino dufatanye dushaka ibisubizo by'u Rwanda. Ngabo, polisi, ambassadors, abakozi ba leta n'abikorera. Mwebwe mukorera FPL. Uko mubayeho murabizi. Natwe turabizi. Bamwe mukora bibi cyangwa se mukoreshwa mu bibi kubera amabura kindi. Ariko hari ukuntu mushobora kwikura muri ibi bibazo. Mbya mbere mwakora ni ukubona aho inzira itanga ibisubizo itabashyira mu kaga iri mukabasha kuyifasha haba ku mugaragaro cyangwa rwihishwa kugira ngo ibisubizo biboneke. Mukora akazi kanyu mu bwisanzure mubikore nk'umwuga aho kubikoreshwa n'igitugu. Nkaba rero mbasabye inkunga yanyu. Nsabye ingabo n'abapolisi inkunga mbasaba nuko mutarenganya abarengana. Mubishoboye mufashe uhigwa kuba yacika wirangakize ubuzima bwe kuko murabishoboye. Kandi mumucikisha murabishoboye nanone kuvuga ko mutamubonye mukamubwira wamuhigaga ko mutamubonye ariko agakira. Uwo muntu azabibagirwa ahazaba ari hose azamenya ko kubaho kwe abikesha mwebwe. So ni murengere abahigwa baba mu bapolisi cyangwa se mu ngabo bagenzi banyu cyangwa se mu baturage bose mwakabaye mufata cyangwa se mufatisha. Nimugerageze gukiza ubuzima bwabo. Nimugerageze nanone gushyigikira abo ngabo bifuza kwamagana igitugu mutabatangira za raporo mubareke babashe kwishyira hamwe no kuganira ibyakiza u Rwanda. Impunzi, abanyeshuri na diaspora, ndasaba impunzi kudashukwa gukorera leta bahunze.
cyangwa se kwitura imisanzu. Ndasaba abanyeshuri n'abantu batuye muri diaspora kurekera aho ngo gushyigikira igitugu, ni muhumura amaso mubona ukuri mu gutandukanye n'ibinyoma, mu gutandukanye za propaganda. Niba mwifuza ko u Rwanda rukira kandi rukaburwa abanyarwanda bose, nimureke gukora buhumyi, nimureke kumira za propaganda nk'ubumara cyangwa se nk'uburozi bubagumamo kugeza igihe buzabicira. Nimuze dufatanye dushobore, nimudushyigikire uko mushoboye, dushobore kuba twakwibohora. Nimutandukanye abakora politiki bakoresha politiki y'amoko, abakora politiki bagamije kurengera intera hamwe cyangwa se bagamije kurengera amashyaka. Nimurebe abantu bashaka kurengera no kurenganura abanyarwanda no kurenganura no kurengera u Rwanda batitaye cyangwa se batavugiye amoko cyangwa ngo bavugire bahakane ukuri kuzwi na twese. Tuzi ko u Rwanda rwabayemo genocide muri 1994, ibyo ni ukuri. Tuzi ko hari abahigwaga n'abahigaga abandi. Tuzi ko abataritabiriye genocide na cyangwa se abahishe abahigwaga, ababahigaga babateye nabo bakabica cyangwa se bakabategeka kwica abo bahishe niba badashaka kwicwa. Twumva hari ababihakana bavuga ko ngo byakozwe n'abateknisiye ba FPR. Ni babo bateknisiye ba FPR bari mu nterahamwe, kandi nterahamwe nyinshi zikaba zarahungiye muri Congo. Bazatwereke abo babivuga, bazatwereke abatutsi bahungiye muri Congo bari mu nterahamwe, bari babateknisiye bari boherejwe mu nterahamwe bahunganye nabo bakagera muri Congo, babatwereke aho bari. Noneho baba bari bo batwemeza ko bari nterahamwe kubera ko boherejwe na FPR. Naho twekumirwa cyangwa se twekuyobera muri propaganda z'abantu bashaka kwikuraho icyaha cyangwa se abo bakoresha kugira ngo babafashe gukomeza guhakana icyaha bakoze. Abo bantu bahakana bagomba gusaba abanyarwanda imbabazi z'ibyo babakoreye. N'abanyarwanda turabemera, n'abahemu bahemukiye abanyarwanda, bagomba gusaba imbabazi abanyarwanda bakabemera. Ntago bagomba kubarindagiza bahakana bibaza ko icyaha bakoze bazagikurwaho no gukoresha abana batoya ngo bahanagureho ibyaha, cyangwa se ngo bagikurweho no kuba kimaze imyaka 26. Ibyo ntibishoboka. Buri muntu wese wahemukiye u Rwanda agomba gusarura ibyo yabibye. Icyakora icyo twe twabizeza nuko batagomba kubeshyerwa ibyo batakoze, ko umuntu yikorera icyaha cye hakabaho ubutabera budavugirwamo bugaca imanza mu bwigenge, umwera akagaragara n'umunyacyaha agahabwa igihano gikwiranye n'icyaha cye. Numva ari uko nguko bizakorwa, aho kugira ngo dukomeze kubeshyana bibafashe kwishimisha by'igihe gitoya. Ariko abakoze genocide n'interahamwe, kandi izo nterahamwe zari urubyiruko rwa MLND n'abandi interahamwe zakanguriye kubayoboka, biraye mu Banyarwanda barabica, abafata abagore ku ngufu, bica impinja ahanini cyane babitewe no kugira ngo bazungure batware ibyabo ibyo bataruhiye. Ni ukuvuga bari amabandi abenshi, nyuma biza kuyoborwamo n'abandi, biza kugibwamo n'abandi, babonye ko kuba interahamwe byungura iyo wishe umuntu ugatwara ibye cyangwa se
iyo ugiye ugafata umukobwa wa kanaka ku ngufu ari nta mategeko. Ibi tuzirikane ko hari nanone ko hari abajya bahakana ngo genocide ntiyateguwe, ngo genocide ngo yateguwe nande, bakaba bibaza ibyo bibazo. Ibyo bibazo icyo kibazo cyasubizwa n'umwana. Niba genocide igihugu tuzi ko igihugu kigira inzego z'ubuyobozi, tuzi ko igihugu kigira inzego z'umutekano. Mu gihe cy'interahamwe hari inzego za gisirikare, hakaba n'inzego za gendarmerie, hakabaho leta iyoboye igihugu, hakabaho n'ubutabera. Ibi byose bihakana ko genocide yaba itarateguwe kandi yaravugirwaga ku maradiyo, ntihabeho ugeze ashora urubanza kujya kurega ayo maradiyo abiba amacakubiri cyangwa se teranya abanyarwanda, ntihabeho ingabo zitabara abaturage ngo zihagarike ubwicanyi bukorerwa abantu bukorwa n'amabandi yateye abaturage mu gace kabo, cyangwa busenye za bariyeri zagiye zishyirwaho n'amabandi zitageraho abantu, wavuga ute ko ubwo bwicanyi butateguwe? Wavuga ute ko leta yari iriho itateguye ubwo bwicanyi? Niyo byaba uko byagenze kose, ntabwo yes ndabyemera nkuko babivuga, nemera ko hari abavuga ko nako mpagaciro ibyo bavuga ko urupfu rwa Habyarimana rwateye abantu kurakara ngo bakiraramba tutsi bakabica ngo kuko indege ya Habyarimana yahanutse. Niba mubyemera gutyo, byumvikane ko bisa ariko ari bwo buryo abantu bafashe ubutegetsi nyuma ya 59 ari bwo buryo bahisemo kujya bakemuramo ibibazo, kuko twumva ko abatutsi batewe bakicwa ngo biturutse yuko bakubise mbonye umutwe. N'ubu ngubu kubera ko Habyarimana yari yapfuye, nabwo bateye abatutsi barabica. Bisobanuye ko abatutsi bagomba kuzira ikosa ry'umuhutu umwe warenganye. Ibyo ngibyo abahutu namwe aho muri hose nimujye mwishyire mujye mugerageza gutekereza, mutekereze kuri iyo mikorere, murebe ukuntu ibibazo byagiye bikemuka, inyenzi ziteye mu Bugesera, abatutsi bagafatwa bakicwa n'ukundi kose. Ibyo ni ukuvuga ngo mwe mwabigize intwaro ya politiki ko mu gihe mutewe n'abatutsi bitwaje intwaro, abatutsi batitwaje intwaro bagomba kwicwa. Ibi ngibi ni ukuri kuzwi na twese, nubwo mugerageza kubyihakana ariko murabizi. Niba rero dushaka kugira ngo dukize u Rwanda, abahutu n'abatutsi bashobore kongera kubana, abahutu n'abatutsi bashobore kubaho batishishanye, tubwizanye ukuri, tuvugishe ukuri, tureke kugenda ducurika bigamije kwikiza icyaha, bigamije kurengera abacu bari mu nterahamwe ngo dutwerere turabuza turindagiza. Ibyo ntabwo ari mwe mubikoze gusa, ariko ntawe ubikora ngo bimuhire. N'abanazi bamaze kwica abantu nyuma y'intambara y'isi bagerageje kubyitirira Hitler, ariko ntabwo byabujije ababikoze kubihanirwa. Nkaba rero nshaka kugira ngo turenge urwo rwego niba twifuza gukiza u Rwanda, kuko nibwo uburyo bwonyine bwo gukiza u Rwanda buri mu kuvugisha ukuri, kwemera amateka yacu, kwemera ibi twakoze, ariko tukagaragaza umutima w'uko twagaruye ubumuntu,
twifuza gutandukana n'ibyo bibi tukongera tukabaho. Umuntu wese uhakana ibi bintu abizi kandi yarabibayemo, uwo muntu ni danje, ni umuntu mubi cyane udakwiye kongera kugira uruhare mu mateka y'u Rwanda, kuko turabizi neza ko ubwicanyi bwabayo. Nkabamboneho nakanya ko kugira kwamagana abantu bashaka gukoresha politike cyangwa se kubakira politike yabo muri za propaganda, bagira interahamwe abere ngo general umusirikare nabonye ibi nibi ngo batutsi ngo Kagame niwe wishe ngo niwe wishe abantu. Ntabwo bivuze ko Kagame adafite abo yishe, ariko noneho niba Kagame yarishe abantu ari uko nabo bari bishe abandi, ibyo ngibyo byitwa kwihorera, si gukora genocide, ibyo ngibyo mu bitandukanye. So reka turebere ukuri uko kuri. Interahamwe zishe abahutu n'abatutsi. Abahutu bazize iki? Abatutsi bazize iki? Abatutsi bazize ubwoko bwabo. Abahutu bishwe bazize kuzihisha no kunywana nabo, no kunywana n'abatutsi. Noneho FPR n'abasirikare bayo baje batangira kugenda bica, birumvikana ko habayeho ubugizi bwa nabi bwakozwe n'ingabo za FPR. Ntabwo nzikuramo abakoze ibyaha bagomba kubihanirwa, bagomba nabo kubibazwa, ariko ibyo ntibikwiye gukuraho interahamwe icyaha ngo kurwanya Kagame tubigire politiki yo kwamburaho interahamwe ibyaha, none tubyambike aho turwanya gusa. Tugomba kureba sosiyete nyarwanda irwaye, tugashaka umuti wo kuyivura, tubwizanya ukuri, tugaragaza aho indwara iri, atari uku gushaka kubakira imbaraga mu isayo ry'ikibi. Niba ufite rero ibibazo cyangwa inyungu sosiyari, politiki na ekonomiki, ukaba wifuza kuba wabibonera ibisubizo, ngwino dufatanye mu kubaka dialogue facilitation mechanism izatuma inyungu zawe n'iz'abandi byitabwaho kandi bikabonerwa ibisubizo. Iyi dialogue facilitation mechanism igamije gufasha amashyaka, civil society, impirimbanyi n'abantu ku giti cyabo babyifuza babasha guhurizwa muri dialogo, buri wese ayifitiye icyizere kubera gukorera mu mucyo, kuvugisha ukuri, guharanira inyungu rusange, agaciro ihumure imuhesha adagaciro imuhesha binyuze mu kuyigiramo uruhare n'ijambo bingana n'iby'abandi. Kugira ngo bishoboke ko habaho ibiganiro bihuje abareshya imbere ya dialogo kandi binashobore kubyazwa ibisubizo by'ibibazo Abanyarwanda n'u Rwanda bifite, ubufatanye bwa opozisiyo n'amoko no gushyigikirwa kugira ngo twubake ingufu zitsinda igitugu n'akarengane bya Paul Kagame na FPR, turagusaba kwitanga tugafashanya muri serivisi zikurikira. Mu gutegura dialogue, turagusaba ko twafatanya nawe guhuza opozisiyo n'abandi batumvikana bakabasha kuganira. Wiciraho abandi iteka umva ko badashoboka cyangwa se batakunda cyangwa se batarimo igisubizo. Reka tubafashe tubatumaho abo babasha kumva niba twe badashobora kutwumva. Gutoresha komite itegura dialogue, guha
mandate komite itegura dialogue gutegura imishinga ikubiyemo ibibazo n'ibisubizo by'ibyo duhanga duhagarariye bizigirwa bikemerezwa muri dialogue kureba ko ibice by'abanyarwanda byose bihagarariwe muri dialogue kwegeranya amafaranga ibikoresho abakozi na service icyakabiri mu gihe dialogue ikorwa hariya hari gutegura dialogue hano ni mu gihe dialogue ikorwa dufatanye gusobanura imishinga izakiza u Rwanda nizarinda ubufatanye igomba kwemezwa na bose dushyigikira gusinyisha amasezerano y'ubufatanye ku misaranganyirize n'imikemurire umisaranganyirize y'ubutegetsi n'imikemurire y'ibibazo by'u Rwanda cyangwa se ibibazo bya biri muri opposition gufasha mwishingwa ya movement huriweho gufatanya gutanga igishushanyo cy'imiterere n'imikorere n'imikoranire gutoresha inzego z'ubuyobozi bwa muvuma kugenzura ko ubuyobozi kugenzura ku buyobozi mandate n'inshingano kugenzura ubuyobozi mandate n'inshingano ko mandate imbese ikurikizwa kugeza kuri muvuma stati n'andi mategeko kumurikira abanyarwanda imyanzuro y'inama n'ubuyobozi bwatowe no kuvuga ibyo nibikorwa mu gihe cya dialogue mu gihe cya dialogue gukora raporo ya dialogue no kuyigeza kubo bireba bose nibindi icya gatatu gushyira mu bikorwa imyanzuro ya dialogue gutanga amahugurwa yerekeranye n'inshingano y'abayobozi batorewe kuyobora movement kwakira ibibazo bivutse no gukemura impaka hagati y'abafatanyije gusobanura amategeko agenga movement kugenzura ibikorwa n'imikorere bya movement no kuyigira inama aho zikenewe cyangwa zikeneye kwiga ubufatanye n'amasezerano by'abafatanyabikorwa baba abanyarwanda cyangwa abanyamahanga gutanga service technique muvuma ikeneye guhuza muvuma no kubaka ubufatanye bwayo na rubanda rw'abanyarwanda gukora imishinga ibyara inyungu zifasha muvuma gukora gushakira u Rwanda muvuma gushakira muvuma inshuti mu Rwanda no mu mahanga ya cyakane n'ibindi cyakane mu ishingwa rya leta y'inzibacyuho gukorana n'inzego z'umutekano kugira ngo ibikorwa byose bigende neza no kuvuga inzego z'umutekano ziriho n'izizubakwa gukora urutonde rw'abanyarwanda bose bo muri opposition impirimbanyi bari hanze n'imbere mu gihugu mu magereza no muri leta bagomba kongerwa ku rutonde rw'abazaba muri leta y'inzibacyuho gufunguza abanyapolitiki bafunze kwakira kandidatire z'abahoze muri za leta zose n'abasirikare bifuza kugira uruhare muri leta y'inzibacyuho no kuyungurura bakwiye kwemererwa gutegura dialogo itorerwamo abagize leta y'inzibacyuho guha leta mandate
gukemura impaka gukoresha ubutabazi bwihutirwa ubugoboka rubanda gushakira leta inkunga yo kwiyubaka gushakira leta inkunga y'ubumenyi gushakira leta ibikoresho nibindi nibindi icya gatanu nyuma yishingwa rya leta y'inzibacyuho kwiga imishinga y'amategeko kubirebana n'ivugururwa ry'itegeko shinga kugira ngo ishobore gushyirwamo andi ibishoboresha ingamba za movement kugira ngo zibashe gushyirwa mu ngiro kubaka inzego za council zigize inzego z'abaturage guha inzego zibanze inshingano kubaka no guhuza no guhugura inzego zibanze kubaka ubushobozi n'uburyo bya rubanda kubaka kubanisha kubakisha ubutabera n'inkiko byigenga gukoresha rubanda guhesha rubanda ibikorwa n'ibisubizo byibanze byihutirwa kwigisha rubanda uburenganzira ibisubizo n'iterambere guhesha ubutabera n'indishyi ababitegereje barimo abaturage barenganye basenyerwa amazu barimo abo FPR yakoresheje mu rugamba rwo kwibohora ikabayimukira cyane cyane abasaza n'abakambwe n'abakecuru bagurishije ibyabo kugira ngo batabare rugamba barimo abantu basenyewe imitungo yabo ni leta iriho barimo abataye imitungo yabo muri 94 bakayamburwa n'ubu ngubu ikigaruriwe n'abandi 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 barimo abacuruzi bagiye leta yagiye ihombya cyangwa se imenesha cyangwa se ikabica ibyabo bikigarurirwa na leta byose izo ni imanza tugomba gufasha mu gukemura kugira ngo sosiyete nyarwanda yongere kubaho no kugira icyizere ikigirira leta ikigirira n'igihugu cyayo kubaka ubumwe n'ubwiyunge n'uburenganzira gucyura impunzi kuzituza no kuzisubiza imitungo yazo gukemura impaka za rubanda na rubanda rubanda na leta leta na opposition gupfundika amapfundo atatu akurikira akumira ubwicanyi igitugu akarengane ruswa n'ubusahuzi ayo matu ndacyaha kugira ngo mbibutse ko ayo mapfundo atatu mvuga ari ya masezerano agiranwa hagati ya opposition y'ukuntu inzibacyuho izabaho uko bazagabana ubutegetsi n'uko bazabusohokamo n'uko bazayisohokamo hagatangizwa demokarasi irindi pfundo rikaba ipfundo ryo kubaka inzego z'ibanze hakoreshejwe kubaka za conseil abaturage bakiyobora kugera ku rwego rusumba izindi arirwo national council arirwo ruzajya rugenzura izindi nzego kugira ngo igitugu kitongera kugira imbaraga ipfundo rya gatatu rikaba cya gitabo gikubiyemo ingamba aricyo twita police guide syllabus for better life in Rwanda bivuze ko uko leta zagenda zisimburana wajya ku butegetsi wese mu gihe akurikije izo ngamba ari nta warengana ari nta wakumva ahejwe mu kugira uruhare mu gihugu cye n'ibindi cya gatandatu gusohoka mu nzibacyuho gukangurira no gutegura u Rwanda rwa demokarasi no kuvuga ngo abaturage bagomba gutegurwa kugira ngo batongera kugwa mu mutego w'igitugu bagomba gutegurwa kugira ngo baharanire demokarasi aho guharanira moko cyangwa se aho kugurwa kugira ngo batore ufite amafaranga kandi bagatoye igisubizo so kugenzura amashyaka kuyahesha ibyangombwa n'inkunga
gutegura amatora no gukoresha amatora gukoresha dialogue isesa leta yinzi bacyuho gushyikiriza ububasha national council nukuvuga national council niyo yaye ni rwo rwego rukuru rusumbizo izindi zose nukuvuga ngo twe twakoze ibi byose iki gihe tugeze inzego zimaze kubakwa leta yarashinzwe ibindi byose byarakozwe hagomba kugera igihe noneho ububasha bwari bwihariwe n'abantu bishyize hamwe kugira ngo bakize u Rwanda babushyikiriza noneho abanyarwanda ariyo rubanda yazamutse muri za nzego ikagera ku rwego rwa National Council. Ndashaka kugira ngo nibutse ko National Council igerwaho habanje kubaka inzego uhereye ku mudugudu ku kagari kuri sekteri cyangwa se ku murenge no ku karere n'intara aho akagari cyangwa se aho umudugudu utora abantu batandatu bakaba aribo bawuhagararira mu nama ya kagari ariyo twita Serozi Council none iyo nama nayo igatora abayihagararira iyo nama igatora abayihagararira mu nama y'umurenge ariyo twita Sector Council noneho Sector Council nayo igatora abayihagararira mu nama y'akarere ariyo twita District Council noneho District Council igatora abayihagararira mu nama y'intara ariyo twita Provincial Council noneho Provincial Council igatora abayihagararira muri National Council iyo National Council kaba rihurirwamo n'inzego zitandukanye zirimo na nicyo nakwita Military Council National Security Council Business Council of the Business Community Council of Economics, Council of the mbese za council zitandukanye z'abantu bikorera bakoresha ubuhanga bafite ubumenyi u Rwanda rugomba kubakiraho ejo hazaza bose bagahurira muri iyi council iyi council ikagira imbaraga zo kwemeza ninde waba perezida ninde waduhagararira ahangaha kwemeza imishinga mbese byose bigakorerwa muri iyi council so kubera ubushobozi iyo kansi bifite ni ukuvuga ngo izi mbaraga zacu twubakishije iyi dialogue facilitation mechanism zigomba kwegurirwa iyo kanso imaze kubaho so gushyigikira iyi kanso ariyo twita National Council mucamake twita nako so tugomba kwishyikiriza umutungo ibikoresho n'abakozi byose twakoreshaga tuzaba twamaze kwegeranya icyo gihe noneho tugasesa dialogue facilitation mechanism icyo gihe natwe tukaba twakomeza yenda mu biyamamariza cyangwa se twashinga ishyaka tugakomeza natwe twakwiyamamaza nk'abandi bose so urumva rero ko wifuza niba wumva rero wifuza kugira uruhare mu bikorwa bivuzwe haruguru bigamije kurinda u Rwanda impinduka mbi zimena amaraso zubaka igitugu n'akarengane usabwe kuvugana na Richard Ringuyeneza Richard Kayumba kuvugana na Richard Ringuyeneza Kayumba kuri WhatsApp agakubo 4 4 7 7 9 2 2 0 cyangwa se ukandika kuri email free@gmail.com freeandsaferwanda@gmail.com kugira ngo twigire hamwe uburyo bwo
twubakira ku musingi ukomeye u Rwanda ruzira amacakubiri ubwicanyi igitugu n'akarengane inzika n'inzigo ubukene ubucomeri n'inzara ubifuriza abifuza gufasha mu rwego rw'amafaranga cyangwa ubundi bumenyi namwe musabwe kwimenyekanisha cyangwa gutanga amapound abiri ari yahwanye n'amadolari abiri n'igice amayero abiri n'ibice 2022 cyangwa se amafaranga 2400 ukanongeraho gushaka inshuti zifashe iyi gahunda inshuti zawe 10 nazo ukazisaba burumwe gushakisha undi mubare w'abantu 10 burumwe bose bagenda batanga ayo mapound abiri ukegeranya yabawe 10 nabo bakegeranya ayabo bashatsi 10 bose bakayatugezaho kugira ngo ashobore gufasha mu kubaka izimbaraga kuko tutubatse izimbaraga ntitwashobora guhagararira impinduka ntitwashobora kuzisunika uko bikwiye kandi tudashoboye kuzisunika uko bikwiye abafite amafaranga baba babi baba bazadusubiza mu buretwa bazabigeraho mu gihe tutabashije kwishaka mu buryo bwo kwirenganura ubwo rero urumva ko bidusaba twebwe rubanda kugira ngo twishake mu buryo kandi twishake turi benshi kugira ngo abigitugu abitwaza amazina yabo kugira ngo bagere ku rwego rwo hejuru aho tutazashobora kubashyikira no kubamanura tubibashe nuko tuba dufite uburyo ntitubategeho amakiriro ntitubategeho amaronko kandi ntitubahe amahirwe yo kongera kuturenganya kuko akarengane bakaturindiyemo igihe kinini ndabasaba rero kugira ngo banyarwanda mwishaka mizi nkunga kandi mumenye ko abantu mushaka abo ngabe 10 ari amaboko namwe mwiyubakira ubwanyu kuko bazakubarwaho twebwe nka tuzagenda tumenyana nk'abantu bashatse umuntu washatse abantu 10 agatanga nayanga akagiranye n'imisanzu yabo niwe uzajya umenyekana muri dialogue facilitation mechanism ariko azaba afite abantu be 10 bisobanuye ko imbaraga ze ziri kuri abo bantu 10 nabo bantu be 10 nabo bafite abandi bantu 10 gutyo nuko nguko tuzakomeza kugenda twiga tubaka imbaraga mu baturage none abaturage bakadufasha gukiza u Rwanda batongiye kuruha abanyagitugu ahubwo rukaba urwabo tugashobora kurusunikira kukwitorera abo bashaka bazabakemura ibibazo hashingiwe ku bushake n'ubushobozi n'ubumuntu babonanye aho gushingira ku kubikirangirire no kugira amashyaka n'amafaranga cyangwa samoko ndangije mbashimira ko mwikunda mukanakunda abanyarwanda n'u Rwanda ku rwego rutuma mubyitangira mukanatanga ibyanyu n'abanyu kugira ngo bikire kugira ngo u Rwanda n'abanyarwanda bikire mugira amahoro n'amahirwe ndongera kwibutsa ko intambara atari igisubizo cy'u Rwanda kuko intambara zifata usibye kuba tutazitsinda FPR kuko intambara niziza nizibaho zizadutwara mu moko mu ntambara z'amoko aho abahutu bazarwana n'abatutsi byanze bikunze nubwo abahutu batangirana n'abatutsi kubera ubugizi bwa nabi mu ntambara bizarangira abatutsi bisunza abatutsi abahutu bisunza abahutu noneho dusange twisanze mu ntambara z'amoko ikindi ntabwo tuzashobora gutsinda Kagame cyane cyane ko muri ibi bihe na mpinduka
zigituruka mu ntambara zibaho. Nanone nubwo kubera karengane karamutse kabaye amina karengane kamaze kurenga abanyarwanda baramutse bazishyigikiye intambara, ni ukuvuga ngo abari mu Rwanda bazaba bishyigikiye kuzarenganywa n'abo ngabo bateye u Rwanda. So bisobanuye ko bariya abantu batemera genocide bakoze bamwe bagizemo uruhare cyangwa se babonye banahagazeho, abo bantu ntabwo aribo bo kuragizwa u Rwanda cyane cyane binyuze mu maraso, ko bamwe baza bashaka kwihorera abandi baza bashaka kumenesha abo bita abavantara babafatiye igihugu. Ntabwo urwo ariwo Rwanda twifuza. Turifuza u Rwanda rwemera bene rwo abavukiye hanze n'abaruvukiyemo bakabasha kurenga ibibatanya aho kumaranira mu byo bose mu bibazo byatewe n'amateka bamwe batagize mu ruhare cyangwa batazi. Nkabansaba kugira ngo twange kandi twirinde intambara, kuko intambara ntabwo zizana demokarasi. Intambara zimika umunyagitugu, umunyagitugu azanwa no gufata bugwate abaturage akabagira akarima ke yishyuzamo imisoro yirindisha umutekano ahahama ibyubahiro. Muzirikana ibyo ngibyo, ntimushukwe. Ndabwira abahutu n'abatutsi mwese, nubwo babeshya ngo nibyo bizagarura abahutu ku butegetsi barabashuka, kuko ntabwo mushobora kuzatsinda intambara y'amasasu. Ibyo ni ukuri mbabwira. Ariko intambara y'abanyarwanda bose, urugamba rw'abanyarwanda bose rurashoboka, ariko si urw'amasasu. Ruradusaba kumvikana ku Rwanda twifuza, ruradusaba kurenga amoko, tugakunda urwana n'abanyarwanda muri rusange tutitaye ku bwoko bwabo. Ruradusaba kwemera amateka yacu tukayabamo, tugenda dukandana ibikomere kugeza igihe tugera kuri generations zibyibuka nk'amateka yigeze kubaho ariko bitazihanganisha nk'uko bimeze kuri twe. Mugira amahoro mwese banyarwanda.